Willis kejele kufata pichu. Baravuga ngo twabana niwe. Nubone kakaje ku Rwanda. Akane pichu umutoza atamwemera. Nyene ariko niwe yemera Arsene se. Niyemera Arsene. Yibuza yarakene umukinyi usatira. Ubwo nyine nubone ka kugira. Akanareba imbaraga za Arsene wende yavuze ati aramfasha muri pressing. Kampfe gushyiramo. Oya byara ugupfa yaba kategeye yajyamo yaba pichu. Wenda keretse yo bagira amahirwe nka Baka akabari muri 18 nafa gushyiramo Baka nababaje kuba ufite squadini ukabura solution ndakurahiye ku myanya runaka n'ubwo nyine kwabo bakinye benshi nibyo turi bugaruke hanyuma rero hajya Arsene Arsene ajyamo abenshi baro yafataga mukanya yitaga manika yamaboko yiwe buri kanya asaba imbabazi mu minota miki kipi niwe satira ariko wasanga buri ari igitutu Gitutu se. Ahubwo bateye. Kimbe zaga igitego. Ni ngewe bagiye gushingira umwuka byaramwe ba kandi ndumbya. Leonidas cyakoze cyakoze harawe yabyiganiye agakoroneri karaboneka. Umva pe. Kubantu bagiye gukeketsa nako. Oya byiganye. Yatakaje mipira ingana iki yari nyinshi. Kamwe cyere bizura rafanya nini? Urumva. Nica kalota baro yagiye gukeketsa. Hanyuma peri kizere kiratakara ariko. Yanageza aho atuma ntuza abona ikarita y'umuhondo witwa Claude. Wanabata pira na ya kamara Umutabazi yaje kuba Mamadou rero ubwo rero bamanitse ine inyongera ya 5 5 ku munota 92 muri iyo nyongera none das uwitwa ruboneka zamukanye umupira imeze nkaho ubonye solution awuhereza uwo Clément yakubwiraga Clément akora taro nade nziza wana waduwaza Pariki Banda yagisanga uyu musore none se yacije passe mu bantu nk'abane agira umwataka nayo umunyabwenge akoze je dikoro umudefanseraje akayuta ndani ukaje kuondoa chubona ko rwose passe passe iryoshye kariwo bitaramba kinyo umupira kabisa yisukari bamadusi asoza neza tamwa ageraje usanga n'uzo byakura ko ari nziza atsinda igitego mamadusi ya muhaji rero kakeri meze kuri so mutangazaji rero muri iyo minota ubitwa ruboneka umutoza nyawe yana yavuze ati umukinyi nibi cyankure yari contre attaque y'umuriro muriye madusi n'uzi urambutira amahe mu baro ari mu contre attaque shaka gutanga umupira bakabatsinda igitego anakwenda ko inuwa mashaka arawushorera amazi ku munyeza mu kwahagaze byo ya ushoze pe yoza ko atari umunyeza mu mwiza uri mu safari na muziki na mwendo nikona hapa kwa yombo hapa mpanchika walicheza vizuri hakika wakaachiana zile pasi mbona kumtoza nyina isa murakara nyina tabu ati jewe nzile mkawa ujiste ariwe kategaya pasi ndani ya kisa hajeza hamu anatengeneza na wala chumia vema na ukitazama reaction yake mabuzo kati amede ya rejaga mwaja penalti nero wakati anashudia na uondi hapi likoresha kini ukwari ya zikoresha shubushize kwa wazi tesha nuzushize kwa wakuri nzotanga anawarudisha tena mchezoni APR ajya kuri Krema ziza nawe ajya wa mukino bavuga tazama Ahmed Arajiga akata roshudia pira mali sana picha nzuri kwa kweli hiyo wakati zurinda buki ariko bari bacanye nyuma mwari muyaya ngo umwe bamuhaye amafaranga nabandi bamuhaye amafaranga neri neri na penalty 10 habura ajya ngo bazitera nibo bahanga abatezi nibo bahanga Zari penalty Zari nziza ariko ubwo nyine nabazamu baba bari wika ariko penalty genemera ko ari chance hari n'igihe nuko biba byaramutse eh nabyo wabibara oya penalty so penalty rero ubwo yari vita gaciro cyangwa se yo kugarukwaho ni yahawe Tuyisenga Arsene none se ko ari we warusigaye abantu burya bizasa abantu bose aha abantu bari bose yifashe ayifashe bose yifashe yari ndazi ukina mu bakiri basatira ariye n'umuntu agira umwaka oya ronde ndazi ukina mu bakiri basatira no mwako no oya poste ukina mu bakiri basatira ntago uje gutera penalty musanyimi urumva wiyamini ya muzambere kuvuga ati ndi kongwe nandi oya nose mu bantu bakina batakaroya bari bayimwimye no cyangwa bayimwima n'ubwo ngo n'ubusanzwe nabona akize oya n'umwako buriya nta mwako nibya n'umwako kugenda aho wambwa ni wahiteze bakayifata none se bibwiye ko ntazo yatsinze muri kariyeri bera biba ari umwako mutangaza penalty wahiteze bakamufata nawe nawe gurutse ashaka kwigugwa atsinda umuzamu n'umwako ukomeye buriya no yitere bayifata no muri 18 buriya kugira ayo n'umwako yagize urumva n'ikizere ke ni giti ni giti nanye cyo kibazo ntabwo yakiri
yamerewe neza muri APR none ugiye kubona penalty y'agaciro y'igikombe utangaza hari igihe rwegorega rw'ikipe ari mu Rwanda naga ari urwego rwo gutana ko mu rwego rwa Rwanda n'abarundi n'ibyo yorere ariko waretse waretse no kutwamwamaganye nawe hari ukabyemera oya mutangaza none utangiye gushyigikira mukanye nuvuze wa muguzi kategeye wamuhamuza na oya nawe sewe n'urwego ariko nibe n'umwana umwana wiyamira ari yasaza bose bakagufurutsa bakakwinjiza mu mwanya ukihangana ukiyanda yanda ugakora akimavuga batari ko ariko nubwo ari bintu nubwo tutamushyizemo adashoboye ariko nibuze hari utuntu tumwe na tumwe agenda agaragaza iyo hari igihe bakunagamo rero utanashoboye noneho bikanahubukiramo tuvuge niba baguhaye nk'akazi wenda bagukemanga ukaza nk'ahangaha nawe niwigira icyizere tuvuge ngo kuri mikoro mikoro ya mbere baragukeye mikoro ya mbere ukaba urayiciye n'ubundi bagukemangaga mikoro ukaba urayiciye rero nawe wajya nko kuri kompiyuta ugiye gutara amakuru waba uri nko kunywa amazi akaba amenetse kandi n'ubundi bagukemanga icyo gihe nta kindi bahita bakora barahati n'ubundi twakizanye tutacyemera arisene yagize umwaku rwose kabisa ntakure n'umwaku wa aperi ubu nayo aperi rero irariri rihanagura korodarira yo kwarika niyo mugabo kapiteni arisene nawe agahinda kari kose oya nta kuntu agahinda kari kubura ku ikipe ari nka kwa kundi musa yari yarishyizemo ko igikombe yagitwara aya ni amahirwe bavuga ngo ni ugutera inyoni harya niko babivuga kuko ni irushanwa nk'uko twabisesenguye byagiyemo amakipe adakomeye icyo ni kimwe ariko iyo ikipe iza kuritwara ibyo ntibibarwa niyo waba waritwaye za segiteri na za serire kikaba ari igikombe cyaje cyitwa igikombe iyo ugitwaye ugomba kukishimira cyane cyane ko nk'uko twabivugaga ni amateka yari kuba akozwe kuba rero barize bavugaga bati kuko iki gikombe kiduciye mu myanya y'intoki amateka atarakorwa n'ikipe n'abandi bagiye baba muri aperi twari tugiye kuyakora none kiraducitse aperi nayo sinzi icyo yacumuye rwose nacumuye kimwe imana iki cyari igikombe igenzagenza cyayishobokere ikintu cyari kiri mu biganza rwose yakura hanze bikandikwa ko igikwiye hanze na penaliti uko zaterwaga zari ziri muri faveri ya pe nayo uwo mwaku nayo wa mugani wa deni ntabwo ari arisene wagize umwaku gusa na peri nayo yagize umwaku nyine kuko cyari igikombe rwose ya cyari kiri mu ntoki niba ari kumuntu yaza ariko rero mu mupira ntabwo tuvuga ngo umwaku kubera iki itatsinze ikemera kujya muri penaliti ibyo nabyo yagombaga kuba yabikoze aho niko nako tukigeho ubwo rero ubu twagiye no ku mukinnyi ku wundi n'ikipe muri rusange umukino buriya rero twinjiyemo neza tubaha isura y'umukino uburyo bwinshi bumeze kuriya si byo akenshi amahirwe yo muri penaliti niyo akenshi ndivamo ariko njye icyo mvuga urabyemera Faustin akenshi iyo ubonye amahirwe nk'ari ya peri yabonye kwita yatsinze nyirayo icyo navugaga ko mutangaza agiye ikipe kuyitsinda byashobokaga byashobokaga ariko nawe ntabwo ari ikipe ntoya reka dufate ishusho ya peri kuva itangiye amatsinda kugeza igeze kuri finali ikintu kujya muri penaliti ni amahirwe nibyo twavugaga no gutsinda muri penaliti nyine ni amahirwe ushoboye iyo mwagezeyo n'amagaju yasezerera aperi muri penaliti yasezerera iyihe muri penaliti bagezemo burya byose birabarwa ariko se kuba njye ni nazo mpungenge nkifite ni nabwo bwoba nkifite kuba kuva ku mukino wa mbere utsinda kamwe uwa kabiri ugatsinda kamwe uwa gatatu mukanganya kamwe uwa kane mukanganya ubusa ku busa n'uwa gatanu ugatsinda kamwe kandi ku ikipe ibitego bine mu mikino itanu iyo kipe yindi yatsinze bingahe iyo yenderaga se iyo tureba iyo yagenda banza urebe turareba iyacu wowe umutego urimo kuvuga apere twifuza urashaka apere imeze nka redi arozi reka tubanze tujyeho ibyo ushaka kuvuga si byo apere n'ubusanzwe no muri shampiyona yacu ikipe ipfa gutsinda ibitego birenze kimwe n'izingahe izo nizo mpinduka rero twifuza urumva impinduka rero zifuzwaga si byo apere uretse rutahizamu madusi yazanye mushya
na wakinye minota itangana niyo Mbauma yakinye sibyo aba winga agomba kuzana babanyamahanga ntago bagaragara muri iki kibuga sibyo Lamti yari yazanye umuvuga ngo wenda ni ushobora guhatanga imipira agaragaye mu mikino nk'ibiri ya nyuma sibyo urumva nabo ari offensive sibyo ni vango muri change type yateruye igende nyine atanga amapasa amapasa nyina gimbere sibyo mugwango mu ikipe yagiye muri Sekafa sibyo mirongo yakinye iminota myinshi ni yahindi dusanga tuzi muri champion Rwanda urumva itsinda kamwe itsinda tubiri kimwe urumva iyakabya n'ibitatu urumva kumakiye mu Rwanda amakipe mu Rwanda sibyo no igiye n'umutoza nawe ufite filosofi nayo tugatudaye tujye wigeho ni turamujyaho sibyo bagoma ku ikipe nawe utsinda igitego ukabona akakiryamaho n'ukubaga kuba aperita atsinda ibitego byinshi nubundi nuko ikifashisha mirongo cyangwa pourcentage iyo nawe wavuga mu kanya tukijya mu kiganiro ayo mawinga niba tutangiye kujya mu kanya Foster agiye gutangira amanota nta bushobozi bwo gutsinda ibitego niba tugiyeho sibyo Abawinga ntiturababona ntirabona. Abawinga ntiturababona n'uwo ni Meridisi ntiturababona. Ubwo turabaza Mamadusi tubaze na Ramti wenda utarabonye igihe kinini nkuko wabivugaga. Ubwo ndi ninde wakinye mu banyamahanga rafa. Daud nawe ntabwo wazi ibitego. Na Lione nawe Swane. Nukuvuga rero mu gipimo ntacyo turabona cyape. Kiri offensive. Gitandukanye n'ibyabaye mu bihe byo hafi. Urumva? Oya twakibonye. Twakibonye ko nawe yabonye byose bivugarukaho. Simbivuga mbere turaza kubigaruka. Sibyo? Noneho Leonidas ibyo ndiyo shaka kureba by'isura y'ikipe ni gute ikipe itsinda igitego kimwe. Sibyo? Isura tukweretse ko n'ubusanzwe ni kiya risanzwe iyubatse. Ni yayindi yaganyaga ubusa kubusa na piramide karya bitandatu. Sibyo? Ni ya kipe yakinaga n'ikipe muri Djibouti rya. Sibyo? Yo muri Somalia Gadidi bikagorana sibyo kandi yaze ifite abanyamahanga nyine abo ni bo mpamvu nabo ibashize ku ruhande ba Pama bo bose ubona batari mu kibuga sibyo rero aka kanya niyo mpamvu ngiye kwinjiza kuri Foster atwihera amanota yabo yabonye abandi tutarabona tubategereza ibyabo Genda banza mubwire icyambere uretse gato mutangaza arabaha amanota ashingiye ku mikino kuko twese twabona ko batakinye iminota myinshi naje turababonye ikipe kinye nka match nkesha tubari ku ebyiri bari kumwe ndega ntibanahindutse cyane uretse Dauda se harabandi nyine ni Dauda waje cyane ufite umwanya indi yose twayibonye ariko gicyambere mbanza kwivugira aperi hari ibintu biri positive kuwe muri rushanwa igomba nawe kubyemera ari byo guteguriraho umutoza nubwo tuvuga ngo ara defender nawe icyo gitutu yaragifite avuga ati iki gikombe kipe nakigira ndagikeneye reka nsende igitego nirinde ukoresheje imvugo nziza apere risanzwe idatsinda ibitego byinshi mu bakinyi babo b'abanyamahanga ntabwo bakinye imbere cyane nabo twabonye imbere cyane Mamadusi yatsinze ibitego bibiri mu mikino yakinnye harimo icy'umutwe n'icy'akaguru ngiye kubakinyi rero ubwo ndavuga muri positive je mbonye muri apel mukinyi kuwundi Pavel Nzira ni umuzamu wagutwara hariwo hose amanota 9 ndayafite ni umuzamu mwiza w'umunyezamu uburyo utanzemo amanota Safoti nta gitego yatanze nta hantu yatsindisha chapeli ngo tubibone nta mupira yatewe tuvuge tuti byashobokaga ko yari bufate akoze ikosa ari mikosa ry'umuzamu no yapasha umupira baramata yakuyemo penalty hagati mu mukino ikipe ayigarura mu mukino yari karifiye muri kimwe cya kabiri ntacyo komeza utanga amanota ikipe akura mu ayabaye umuzamu w'irushanwa Ikenda zina yamwe magendeye kuki? Ni menshi cyane. Nawe ubwo ufite abiri bumwe. Buri wese anafata umwanya. Ariko kugira ngo Gilbert twihute turihuta. Turihuta rero ndase. Uyu ni umuntu wari nawe yatanga yawe. Oya reka tugende umukinyi ku wundi kuko njya guhabakinyi amanota 10 na bakinyi bose amanota. Nawe uramuha uyu ushaka nyine. Oya mwese nange nibuze gusubiramo abakinyi 10 na bangaye tubaha amanota. Njye kugite cyane ka Pere nzira. Namuha 8. Sawa. 8 mutangaza uramangahe. Njewe Pavel Nzira nanjye nakomereza hawe. Munani n'icyenda ubwo nta na difference regirimo. Keretse. Mu buryo bwo gutanga amanota ibiri. Urumva ni nka n'umunani n'igice twese dushite kuri moye nawe. Ahenshi burya warengeje arindwi. Wowe n'umunani n'igice. Warengeje arindwi urwose uburi hejuru. Twakomeje. Byiringiro Gilbert.
nje narakarabye surwego rwa Pele. Apeli targeting imikino mpuzamahanga ivuga ngo igiye gukina na Zazam na Pyramide, ntabwo ndi bujyana umwana mvuga ngo nta experience afite. Ubwo nawe Apeli sahano kubonera experience nawe shingira kubyo umushinga ndamushinjisha muri rushanwa nyine ndamushinja amakosa muwuhe mu kamera ku mukino w'ikipe ya Vila. Eh ariho rwose mbanza guhera mukino wa Vila yatanze igitego mu buryo bugaragara nyuma umupira wari umugezeho ku clearinga kukura imbere izamu biramugora umupira usa n'umucaho umwataka ba Makin amutsinda igitego. Ndajya ku mukino wa kimwe cya kabiri wa kimwe cya kabiri munyara ukinye nyamara neza aburetse gato bakinye na ntuze na El Hilal. El Hilal mutangazaji uribuka ikosa ry'igitego yakoze ryari rigiye kuvamo igitego yakoze communication yibambi are kumwataka aramucika umwataka arigendera umwataka agera iruhande rwa Pavelin nzira arate igitego ari wenyine ikosa ritababarirwa ritabaho wahuye n'ikipe y'umwarabu cyaba ari igitego direct ariko ayo nabawumbure ngabaye akora bayakoze nabo nabakamanote gye ndimo ndagenda buretse gato ndimo ndagendera kuri izo ngingo nawe ubwo uramuha amanota niwe ntubyemerewe. Nkavuga nta Pele nuko Mercato arirangira ubwo no kuri uyu nguyu no kuri uyu mukino w'ejo ejo ho penalty n'igitego yakoze mikosa ntabwo ari penalty gusa uramuhangahe rero ndamuha amanota ni ku 10 ndamuhesheke ntabwo ari irushanwa rigenze neza nubwo yabonye igihembo cya fair play sinzi n'icyo byagendeyeho niba ari ugusarangaya niba umuntu yakoze penaliti cyangwa fair play nuko igihembo cya fair play se none kwa kundi ubona mugenzi wawe yakomeretse yagize igihe ukajya ubigira kibahora ukarengura hanze kibaho oya nyine ndi kohera n'ukorohera mu kibuga n'ese ugeze ubona yajya gutuka nango yabe aggressive cyangwa iki eh nagari gikombe wawe yajyana rero ufasha oya jewe uyu mwana ko yakari ubwambere akinye irushanwa rya jambere ry'umuzamahanga na tuntu turi positive n'abanye mu natwa muturi kuri we noneza kunenga umuntu oya nyine apwite pefo yafite umupira ubuze ubona yakoze muri rushanwa tu nyine nanjye njye nashaka kubwira ngo nubwo yakoze amakosa sibyo n'umukinyi uri kuri za kabiri zigezweho sibyo ayo makosa ni kwa kuntu umuntu aba yazamutse urumva arakora kandi ubona ko atari umwana wa wundi buri gihe sibyo ikindi cya kabiri n'imikino ye ya mbere mpuzamahanga akiriye kuva yatangiye umupira w'amaguru yego sibyo nge rero simucira yiteka amakosa yarakoze agomba gukosorwa n'icyo kintu abatoza bashinzwe no kuza agasanga uwo nzotanga wari warakinye mapinduzi wakinye kwa Adili akamwicaza ni mutoza nabonemo nzotanga icyizere kiruta icy'uyu mwana kandi nzotanga niwe wasigaye ari ugomba kuba mukuru urumva ngiye muha amanota atandatu ariko akagenda bagakosora amakosa akora nta hantu yageragayo wenda agatanga udusanga yarayatangaga pe yarayatangaga no gushaka kwinjira arabizana ariko urebye kuruwariye afite umuhungu ntabwo yarengagaho umuzungari siko bimeze na baro kuyitambutsa uzi ko nzotanga amujaksiyo muri mu minota yakiraga nk'umwataka ratarunda umuhinga w'umwataka ntabwo nzotanga yakinaga nk'umuhinga mwana yaba nzotanga afite kwefora yo kuwataka yo kudefanda babare kumuzajya muzana uyu mwana ari cross iriremere kabure tuvuga ngo yatanze yafashije gukina kwa Apeli muri open play arakina agatuma ikipe ikina urumva ntabwo ari wa muntu uvuga gufata igipira agapfa kukijugunya cyangwa gisubiza muri defense wowe umuhaye atanu n'igice niyo mugabo Claude kapiteni wa Bori niyo mugabo Claude yari umukinnyi wo ku rwego rwo hejuru niwe w'icyenda ku icumi ubundi nta narize nyinshi mukorera niyo mugabo Claude nawe ndamuha icyenda ku icumi yitwaye neza Kerema ubwo turakubita kugira ngo iminota tuyitware neza Kerema icyenda ku icumi Yunusu ntabwo muha icyenda ndamuha amanota arindwi cyangwa se umunani akabije nyine ndoza ko abantu se bareba kimwe ufite uko wawurebye umunani nanjye ndi kumwe nawe umunani bamwita Seydou Tauta iyunyemeje ndemera Seydou Tauta yakinnye umupira wo ku rwego rwo hejuru kompoja buryo ahagarara mu kibuga buryo umupira utanga
umupira awuganisha imbere si bya bindi by'abakinnyi bacu usanga abasubiza muri kanya defense n'abajihadi mu mavubi barabigira fata umupira kibazo umuntu akini burayi barodiraho bajyana baro shira baro zisunika imbere abazisunika ahubwo bakazitakaza 9 ku 10 safoti kwera gatatu yewe ninjiye masimbura no munani numwe mu bakinnyi batatu ba pere wavuga ngo ari umu agent waje kuvuga ngo hano nyene umukino uyu ntiyajya kuri umunani ni wenda umunani kuko atabakinye match zose nanjye numva ari umunani umunani match zose ariko ni umumediateri weretse abantu ko mu gihe gito mupira muri match byiba mubanjemo mu gutakaza barazi takaza ariko kuzambura nicyo biri po foro yo cyane twakomeje mu kuzitanga birihutisha twagiye kuri Ramazani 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 ko nawe yakinye match nyinshi ntago yabura amanota arindwi kuko ari n'intsinzi yamaye amapere urumva uboneka nawe ni umunani umunani kuko ikipe yarayifashije cyane nawe nyine ikipe marigre you to defo bagiye bamushyiraho abantu bati ariko abayayifashije reka mubwire mutabaza tutabeshyanye iyi kipe kugenderaho byanze kunze n'amakosa bari menshi cyane cyane hari hagati mu kibuga kuko ngo byabura impamvu ngo niba ari wowe ushinzwe kujyana umupira imbere batsinzwe ibitego bingahe se muri batsinzwe ibitego bingahe muri rushanwa aperi yatsinzwe ibitego bibirira bibi si kejo ni cyakiri cyavire cyo kwavire urumva none se ugurumva kumukinya bahinduriye abakinyi hafi ya bose sibyo ni ugomba kujyana imipira imbere ni ugomba gusubira inyuma kugira ngo ukina amawinga ni yarangize ariko ni umwataka kuri winga mu muntu ahubwo mu mwimya ni mu mwimya manota ari wowe oya nyine ikibazo hari ibyo akabaye yararengeje ubwe sibyo nko mukinyi w'umupira hari ibyo ari agatanza tatanze se mutangaza niba wakoranaga na hagati mu kibuga na Ruwanga yatangiye na Ruwanga na Ramazani na Ramazani ubushize bwa shampiyona nawe kimpamvu tumukoyeho tutunota ni igikombe yaza kugiye gukana sibyo yari kuba afite amanota ko n'umukinyi umenyereye ikipe usanga ari titire muri iyo kipe ikindi nuko namba wumva mukanya aza kubwira ati amanota yaramanura burya cyangwa barafinda nuko gukina ahantu hose bituma abantu batari bubone ibijyawe ijana ku ijana watanze nk'umukinnyi w'umutekinisi iyo uri umuntu ukora ibintu byinshi ibyo kazi nta muntu umenya akazi kawe mutwa ahubwo ubona warwaye wenda cyangwa wavunitse cyangwa ubonye ukarita y'umutwa cyangwa utarimo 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 ikipe y'aba expose gusa ruboneka n'umukinnyi wakiniye neza pe aperi ibyo bukarakara munani n'igice mwabana yes undi rero nkubita amanota ane Jesse Sheke zabura bo na mwarimu w'impuwesha. Wo bita Gilbert barafinda. Oya no wemeranye nta umuntu. Ntabwo tumuvuga kuko impamvu yatengushye abantu. Wingu tatangira ngo bitinda. Wingu tatangira passe gitego. Oya nani rwose yuga gwakwirwa sutinda tinda. Uwo rero mije gwa manota 7 no witwa muzungu. Imana Olivier jamaya 7. Yatsinze gitego gatera n'imitango. Yatsinze gitego n'imitwe yarateraga. Kandi no kudefanda no kudefanda arafasha. No guhita afatisha umwanya Davidi wavuga ngo nawe aya muzungu akinye neza pe aha Victor Mbaoma rero ndamuha amanota 6 6 nayo ngaje ndatukabisa nta gitego harya afite ni kimwe Mbaoma yaragitsinze akarushwa nuje bushya bwe ni 6 Mama Dusi 6 ni gice ngo nige kuba benshi ari ndwi gutsinda ibitego bibiri ukarusha wari uhasanzwe nacyo ni ikindi uje mu oya n'uburyo twamupinga gareka nabyo mu gihe oya ntabo yari ubwo ntaho buraje 10 minota mike yakinye rero witwa Lambti ndamuha amanota 8 ariko muri match cyangwa se 8 n'igice buretse gato uyu ni umukinnyi mu bakinnyi bose aperi guze ibonye umukinnyi w'umuhanga mu myaka ibiri aperi guze pe kwa Princess aguze amanota ubu mu mikino ibiri aja simbura super creative midfielder mwibonye umukinnyi w'umuhanga mu giswahili baravuga ngo gulake la kushoto ni kama kijiko akaguru ke k'ibumoso ni nk'ikiyiko barayishyira hashaka kora mu muceri ushyire oya njye nkunda abakinnyi bazi umupira nkunda abatekinisiye muza none se uriya wareyo namuvugiye iki mutangaza njye nkunda umukinnyi uzi baro ruvumbu namukundira gabaro uyu mukinnyi ntazatinda muri aperi azatinda amahubwo azatinda uyu mukinnyi neza umupira mutangaza ntabwo akina ibintu byinshi ntacenga ibintu byinshi muhe baro kivuga ngo passes agenda
ibona hano mu Rwanda rero cyangwa mu Rwanda ibonye umukinyi w'umuhanga uwo muri yazitangaga wowe uvuga ngo Ruvumo square kinagase ntabwo binasaba imbaraga ya Ruvumo cyari kiza bye bakomeje Ruvumo mucya yabonetse n'uyu mushya Ruvumo mucya cyafafafa cyakoza bakura mbere Ruvumo yateraga muzamo agakara bamutse uwo munsi kabonye fitness cyamba bayo kubwiraga fitness yabura apere yabonye umukinyi apere yabonye umukinyi komeza komeza umuhaya ngahera umuhaya munane n'igice ngaho komeza uhaje ubwo ndusigaye nimbe kuko igikenwe mu mupira yagikoze munarata abandi nibanzotanga abandi nibanzotanga bakinye imikino nka 6 6 urumva ukaba wajya kuri banuza na manota nka 3 babaka Suwanese na 5 8 ariko yari nacyo yakoze nacyo yakoze ko nanjye yishe ahubwo we ntabwo yamanota 5 ahubwo kuko yagaragaye kumugoroba nuza yavunditse ntabwo yaje ku defense ubone ayespose nabe ndezi gibe gitatakwaga rero ayo kumujajinga we byaberekana itumu amanota ari senese ko ya na mwanya we yakinye ngahagara ari senese na amanota birote iri ubusa za zongera na ne brush imagine bari bamuzanyemo imagine bari bamuzanyemo mugani swane nama reka tugire abo dushiraho birote ze ziri ubusa wende bazasubire ku swane swane na rsene ariya ninde wabaye une ane ya jibere swane na roje jibere bantu mana manuta jibere barafina ako we ngira yazaga mu gihe cyo kudefanda we niyo yakinaga iyo 5 ariko nazaga ntabyitsinde sibyo ariko none ufata Jilibere watinye imikino iminota myinshi wagiye muri yesheke yego fata Jilibere akinye nawe wagenda bona Suwane mu 5 oya hari aba branch rega bazavuye batakinye wese nka picu urajya kumwa pilote oya urajya ufata pamu mu pilote se oya nge na Risene ntayo nawe wewe urafata Shibubu ujye kumwa pilote ko yakinye match we nge na Risene ntayo na Ruwanga Ruwanga ko tumunga ariko Rwanga rero we wa muhamanota nyine wayamuha muri match byiri aba waba umurenganye ariko nawe ni nka 5 nyine Suwane namurusha byageze aho Suwane bakamugira umukasteri Rwanga bakamugumisha iyo ngiyo byiri harya gusa cyabonesha yakinye match banza ni ya kabiri harya matsinda nawe ariko nta kintu wese hari cyo yateye ariko mutangaza ari ya gatatu yari ikinye nibi APR muri rusange abakinye baya bitwaye neza nibo benshi ende Tadeyo Tadeyo ubwo na 6 Tadeyo rwose ntore se niba yitwaye neza n'igihe yagombaga gukina ariko rero nawe kuba yaratakaje umwanya nabyo barangiza bakajya bazana umudefense bakamugira umukaseri na 5 nanganye na 5 niba yarawutakaje se kubera igitutu cy'abakinnyi ba oya ko batavataga umudefense bakaza bakamugira umukaseri semwe mwavugaga ngo nimubashyiremo eri irari oya si yazanye umudefense bakamugira umukaseri none se reka ngubaze fuso akajya gukina gatandatu wari Suwane mwebwe mwaravuga ngo abakinnyi bacha nimubashyiremo turebe yewe tubashyiremo nimubashyiremo nimubashyiremo rwanga yatangiranye umwanya abantu bose bantu Rwanga yirukanye none yatangiye gukora ariko ibyo byo kuvuga si byo bituma umutoza ahindura umutoza reba ko umutoza pressure ariko yazaniye lampe nuko wabonye ko ya fitness wavuga yaraje ubona ko clamp zatangiye hari abadahawe amanota urabihoreye nabayahawe Tadeyo yayabonye ariko Arisene nta manota wajya kumuha Ismaeli nuko picu Ababu ntacyo wamubaza na Jean Pierre ntacyo wamubaza we n'uwitwa Romye nkiko bagiyemo nyine abo ngabo bazasibira gusa je wa general APR hari ibyo ikuye yo byiza iraguha iki kikwereka cyahaza APR abakinnyi b'abanyarwanda abo tuvuga cyane cyane kuva kuba inyuma baragaragaza ko urwego rwabo rwazamutse yo gukina n'uwo muzungu nubwo tubaye ngo ntaragera kuri ritime nawe baragaragaza ko ni umuwinga ushaka kuzagira icyo atanga muri shampiyona n'umuntu watanga akazi bigaragara Haperi rero ku bakinnyi yari ifite niba biguze jye wabiguze bagaragaje urwego rwiza Mamadusi yakinnye neza Dawuda akina neza Ramta akina neza Suwane nawe ntabwo yatangiye yitangiye yibona neza ariko urabona ko ari umudefense akise ntabwo umuntu ava kuyihindura njye navuga ko APR ibonye umusingi ibonye byibuze ikigero nk'icyamiro 60% cyo kubakiraho ya 60% n'undi yamaze kuyibona none se bakiri basigaye hanze ni bana iyo 40% abasigaye hanze batajya mu kibuga n'abantu abawinga igiye kongera reka nkurikireho abawinga nibo ba 40 isigaye none njyewe APR uko mbibona iri rushanwa ntabwo ryari igipimo gihagije cyo kureba APR twifuza ko yazagera mu matsinda ni intangiriro nge ndavuga ko ari APR n'ubundi kiri kuri rwa rwego
yishakishagamo na sezishize ndabyibuka witwa Pama Kiza guruka guruka ukagira ngo nisatura mvuga te ape ibonye umukinyi sahubwo abantu baracya bazibazirwa banatekereza kuzagira undi mukinyi bagura ariko byaje kurangira nyuma y'igihe gitoya tuyobewe apamu twabonye ku mukino bakina na Rayon Sports ni wa pamu turi kubona birangira rwose apfapfanye nje nkavuga nti rero mu magambo make APR iracyakeneye byinshi byo gukora bikwicara ngo bibwire ngo baguze abakinnyi bakomeye badashoboye no gutwara irushanwa rya Sekafa byari riri byoroshye kuri iki kigero nibashakisha abandi bakinnyi nizere ko abawinga basigaye iyo inyuma bariya babiri niba kuko bari ku rwego rwo hejuru kuko niba bari ku rwego nk'urwa bariye APR nubundi reka mvuge intego rwego rwabande se wowe uvuga urwego rwabande wabonye rwabariya bari barimo nubundi bande nubundi yabari bariya bose barimo urabona ko bari hasi urwego rwa APR risa mfite bari ku rwego rungana nabo yaje uravuga abawinga abo bawinga barabe bari hejuru ku rwego rwo hejuru nicyo nari kwavugaga abo 60 dusigeje ntiturababona iyo muvuga muti wenda 60 ni nyinshi mwabantu none se Leonida abawinga yaguze abakinyi sigaje kugira ngo bashyashya tuzi sibyo si batatu si babiri we ni batatu abo utazi ni babiri n'abawinga babiri n'umukinyi wa gatatu hagati y'umunyamari yeah, sibyo niyo mpamvu tuvuga ngo nange navuze nti barabe bari ku rwego rwo hejuru nyine niyo mpamvu Leonida uranze 60 wabuvuze ko Sekava nta kimari ya nani somi kuye ni rushanwa ry'imyitozo kuko Singida ntiyampa igipimo ntago kagakipe bakurikije ari kukina matsinda vira ntiyampa igipimo ari hirari nayo umwaka ushize akinya matsinda ari hirari nayo ntigihagije kuko ikipe ntigira shampiyona twarabivuze ikipe yitsinda se twari kwa ngo ntigira shampiyona ubwo rero nge nkavuga ni igipimo reka dutegereze iriya Simba Day batuye iyi kipe wavuga ariko nibitaba ibyo nge nzavuga nti APR is spending too much money on foreign players but the result for nothing is and will be the same yigihe bari bafite ibyo ntago twabivuga no Rwanda ndetse n'umwaka ushize niyo mpamvu nanjye nyine nkubwire ko tugendeye kuri Sekafa kuko Sekafa nta itaniye nani na APR yakinaga n'amakipe APR yakinaga mu shampiyona y'u Rwanda ntabwo ari zimwe none se Leda Rose yatwaye igikombe muri Zambia ni ikipe isanzwe ari hirari zirasanzwe ari hirari zirasanzwe Leda Rose ushaka vira ni ikipe oya reka tureke kuvuga vira banza uvuge kuvuga ko APR ntakikuye muri Sekafa abakinnyi yaguze twemera ngo Leonid bari kuzakora fitness ntibakina neza ikuyemo isomo ry'imyitozo oya reka tureke kuvuga ngo bakuyemo fitness mutangaza ntibakina neza kurusha abasanzwe abahasanzwe bandi wabonye indi Dawuda arusha Ruwanga Ruwanga no gusaba arusha Pichu uretse gato Rambiti arusha Ramazani oya Ramazani ni umunyarwanda ntabwo none sibo bahasanzwe Rambiti arusha Shibubu arusha Shibubu uretse gato arusha Shibubu atansiyo Shibubu n'ibitego by'umunani by'igitondera none Rambiti yatangiye gukina shampiyona ndetse ni atanze assist si cy'umukinnyi Kremendevilda ni cy'umusaba niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti haracyari kare mwere kwicinya icyara cyangwa se ngo mutangire musinzi nawe wicinya icyara ntitwagiye tuvuga ibyo kongera nabibonye twavuze abawinga mutangaza tuvuga ko Gilbert umutoza akeneye kumukoraho akamuza mu rwego cyangwa se akaguru ibi muri kuvuga muri Kigali ubu noneho bantana bantuzana abantu baruvuye ngo wigendera ku bandi kandi wowe uvuga ibyawe wowe muri anise yawe bazaza bafite ibitsi urumva ibyawe bazaza bafite ntabwo ikipe yubakirwa ku magambo ibitwa nibyo turi kuvuga nk'ibitekerezo byanjye nange nababwiye nti iri rushanwa rya Sekafa si igipimo cyo kugendera kuri APR twifuza yuko twifuza ko igomba kugera mu matsinda igipimo nkifite intego yo kubwira ko APR ishaka kujya mu matsinda uyu mwaka ni barabivuze barabivuze wiyeze nshakira interview barabivuze cyane kubwira ko APR mu mwaka banabivuga irimo irubaka ekipe ishobora kuzajya mu matsinda bahora banabivuga ishobora itegura niyo mpamvu yaguze abakinnyi b'imyaka ntabwo atanga miliyari miliyari zevuye mu mufuka wawe
ariko se ni ngombwa kwiva mu mufuka none se urayizi ko yatanze miliyari iyo ngeze ku mafaranga urarakara cyane se uye kibazo cyawe uvuga amafaranga ariko yawe ayawe tuyavuze iyo ngeze warira nawe kwa jushaka unareze kwa jushaka reka twamamaze tuze mukanya ni turaye vaho reka satano zirageze twabanze dutemike turaza mukanya gato nico tukireba icyo rewo ni dasa avuga se intego gushora amafaranga birahura n'umusaruro ikipe iribuze kubona.